Yesu kuzaza mu jeno ngiye kusuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza muri hose, kandi kugwiza kw'Imana kubane n'umuntu wese udukurikiye. Ngushimiye cyane ko hisemo kudukurikira kuri Zabunishya. Imana y'amahoro ibahe umugisha mwinshi cyane. Mana data twese uri mu ijuru, ndagushimiye cyane kuko uduhaye umugisha ukongera kuvuga ineza ubuntu n'imbaraga zawe, uduhaye umugisha ukongera kuvuga iby'ubwiru bw'Imana, uduhaye umugisha ukongera kubwira abantu ko Kristo ari hafi yo kugaruka. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ngwino ubane natwe muri kano kanya rero, udushyigikire mu byo dukora byose, kugwiza kw'Imana kubane natwe, kandi urushaho gutegura umugeni wa Kristo, kuko Kristo we ari bugufi kuza gutwara itorero. Uzubane natwe mu izina rya Yesu. Ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana, umwuka wera w'Imana bibe hano hantu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nsenze nshima, amen. Uyu munsi wa none rero, nk'uko twakomeje kugenda tubibaganiriza, tubabwira yuko tuzagenda tuganira byinshi bitandukanye ku buhanuzi, ndagira ngo uyu munsi wa none turebere hamwe ikindi gice kivuga imibereho idakoresha amafaranga cash. Ni ubuhanuzi bwatanzwe mu bihumbi bibiri, bahanura byinshi bigiye bitandukanye, ariko tugeze ku gice kivuga imibereho cyangwa se ubuzima bwo mu isi tugiye kuzabamo mu minsi iri imbere, abantu badakoresha amafaranga cash cyangwa se amafaranga yifatika. Ku bantu bize economy, twize uburyo hagiye habaho development yo gukoresha amafaranga, aho batubwira yuko mbere ubundi amafaranga ntabwo yakoreshwaga mbere. Uburyo bakoreshaga rero kugira ngo umucuruzi acuruze ikintu, hanyuma umuguzi nawe ahabwe produit cyangwa se ahabwe ikintu runaka yifuza, bitewe n'uko nta muntu umwe wihaza mu bintu byose. Nuvuga ngo ngiye plaisir mbaye mfite ubushobozi bwo kuba nadodo no mupira, ntago bivuze ko mfite ubushobozi bw'uko ibyo nkeneye byose nabasha kubibona. Nshobora kuba ngiye mfite ubushobozi bwo kudoda imyenda yo kwambara, ariko ntafite ubushobozi bwo gukora laptop. Nshobora kuba mfite ubushobozi bwo guhinga ibijumba, ariko ntafite ubushobozi bwo kuba nabona amavuta yo guteka. Nshobora kuba mfite ubushobozi bwo kuba nabasha kubaka inzu ikuzura neza ubwo buhanga nkamba ufite, ariko nkaba ntafite ubushobozi bwo gukora matora. Mu gihe rero cyabanje, ubwo ndavuga development y'amafaranga cyangwa se gukoresha amafaranga, mbere uburyo bakoreshaga, umuntu yazanaga icyo afite, hanyuma undi akazana icyo afite, bagahurira ku isoko. Bahurira ku isoko, none wowe ugatanga icyo ufite, bakaguha icyo ukeneye. Mu yandi magambo navuze ngo niba ngiye Brazil mfite ubushobozi bwo kuba nadoda imyenda, najyanaga imyenda nkayishyira Ernest ufite ubushobozi bwo kuba yahinga ibijumba ndetse n'ibishyimbo, noneho ngiye nkamuha imyenda we akampa ibijumba n'ibishyimbo. Mu yandi magambo, njyewe nabaga ncuruje imyenda, nawe acuruje ibyo kurya, nawe yabaga aguze imyenda, nanjye nguze ibishyimbo. Nuko ubucuruzi bwo hambere bwakorwaga. Nyuma yaho byagiye byidevelopa cyane, baza kumvikana yuko bagomba noneho kureba ikintu gifite agaciro akaba icyo umuntu azajya yifashisha agura. Babanje guhera kuri produit cyangwa se ku bicuruzwa bifite agaciro, ariko nyuma yaho baza kugera ku cyitwa ibuye. Baravuga bati uko biri kose hariho amabuye afite agaciro kari hejuru cyane, ku buryo umuntu uzajya ubutunze ayo mabuye ari yo azajya atanga noneho bakamuha ibicuruzwa. Ngira ngo murabyumva, bajya ku mabuye agiye atandukanye, amabuye atandukanye, sindi buze kuyavuga muri rusange, ariko murabiza amabuye y'agaciro ko agenda nyine arushanwa agaciro, ariko batangiriye kuzajya bacuruza ibicuruzwa ariko bamaze kwifashisha amabuye y'agaciro, batagendeye ngo iri ni ibuye ry'agaciro runaka, ubwo uwabaga afite ibuye ry'agaciro ryose yararigendaga bakariha agaciro, noneho bakamuha ibicuruzwa bingana n'agaciro iryo buye rifite. Ibyo nabyo biratambuka, noneho baza kumvikana yuko noneho amabuye muri rusange y'agaciro
batazongera kujya bayakoresha, ahubwo bagiye guhitamo ibuye rimwe ari ryo rizajya ribara nk'agaciro k'ikintu ugiye kugura. Baza kumvikana yuko bagomba kujya bakoresha zahabu, aricyo bita mu cyongereza gold. Noneho mu kimbo cyo kujyana ibyo ufite ubushobozi bwo gucuruza cyangwa se bwo kuba wa producinga ukabitanga bakaguhereza ibyo udafite, noneho abantu bashishikajwe noneho no kuba buri wese agomba gutunga ibuye ry'agaciro kugira ngo abashe guhaha. Nyuma yaho rero nibwo baje noneho kudevelopa uburyo bwo gukoresha amafaranga mu buryo bw'impapuro. Ntabwo tubuze kwinjira muri ekonomi cyane kubera ko byinshi ntabyibuka neza, ariko baje kumvikana yuko hagomba kubaho urupapuro rugena agaciro k'amafaranga, rugena agaciro ka ya zahabu. Noneho we ntibiwe bikiri ngombwa yuko ujyana zahabu, ahubwo wowe mu kimbo cyo kujyana zahabu ujyana urupapuro rwanditse agaciro k'amafaranga wowe agaciro ka gold cyangwa se ka zahabu ufite, none nuyitanga bigaragara nk'ikimenyetso cy'uko urwo rupapuro utanze rufite agaciro kangana n'ubushobozi ufite, none ubone cya kintu. Ibyo biri developa kugeza ku rwego buri gihugu. Ninza kubyibagirwa, muze kumfasha, ndabiza abantu benshi bize economy muraza kumfasha ibyo bintu. Kugeza ku rwego buri gihugu baje kureba agaciro k'izahabu buri gihugu ifite, agaciro k'izahabu buri gihugu ifite, noneho za mpapuro bajyaga bakora, noneho bakavuga bati ubu nuvuga ngo u Rwanda niba rufite zahabu zinganya n'agaciro ka miliyari ijana, n'urugero ntanze, bakora amafaranga cyangwa se bakora impapuro ziri agaciro k'amafaranga ziri agaciro ka zahabu igihugu gifite. Niba u Rwanda rufite agaciro ka zahabu zingana na miliyari ijana, ni ukuvuga ngo impapuro zikoreshwa mu gihugu cyangwa se ibiceri cyangwa se impapuro n'ibiceri bikoreshwa mu gihugu byose hamwe bigomba kuba binganya agaciro na zahabu leta y'u Rwanda ifite. Mbivuze mu ncamake, ariko muri rusange nuko amafaranga yaje kujya akoreshwa. Iyo wumvishe ngo igihugu runaka kirakize kurusha ikindi, ni ukuvuga ngo amafaranga abitswe nako agaciro k'icyo gihugu kagaragazwa n'izahabu icyo gihugu kibitse mu muryango witwa Fonds Monetaire International FMI cyangwa se Banque y'Isi. Ni ukuvuga ngo buri gihugu cyose cyo ku isi gifite zahabu zibitse mu muryango mpuzamahanga witwa FMI cyangwa se Fonds Monetaire International. Ibyo rero nibyo bituma abakora amafaranga babona aho bahera bakora ya mafaranga. Ni ukuvuga ngo twebwe amafaranga twifuza gukoresha muri circulation cyangwa se kuvuga ngo wenda inote za bitanu n'iki, nuvuga ngo bazikora bagendeye kuri zahabu dufite muri banki y'Isi. Sinzi niba ibi bintu muri kubyumva, ariko ayo mafaranga uburyo asirikiramo ni ibigaragaza ubushobozi buri muntu afite. Nuvuga ngo ngiye pleze, niba n'urugero mfite miliyoni eshanu, nuvuga ngo nakagombye kuba mfite zahabu inganya agaciro n'izo miliyoni eshanu mfite z'amafaranga. Ariko kubera yuko bigoranye kugendana zahabu, bahisemo kujya bakoresha agaciro kangana n'iyo zahabu mu buryo bw'amafaranga. Tukira aho ngaho, umuntu uzi bya ekonomi cyane cyangwa se umuntu wiyemo umunsi ku munsi aze kutwunganira muri komantere, kuko ibi turi kuganira ni uburyo bwo kungurana mbere y'uko twinjira muri ubuhanuzi buvuga ifaranga rya elektroniki cyangwa se imibereho tugiye kubaho mu isi
tudakoresha amafaranga cash. Amafaranga cash ni amafaranga afatika. Twatangiye rero. Aha. Reka dutangirire kuri ku gace ka mbere kavuga ngo ifaranga rya elektronike, ifaranga rigezweho ritazigera riteshwa agaciro, rizakora ku isi hose. Nimwumva mvuze ngo ifaranga rya elektronike, muhite mwumva ifaranga mpuzamahanga. Nimwumva mvuze ifaranga rya elektronike n'ubundi, mwumva ifaranga rimwe ku isi yose ritazigera riteshwa agaciro, rizahuguze ibihugu byose cyangwa se rihuza ibihugu byose ku isi mu kugura no kugurisha. Nimwumva kandi nkoresha ifaranga elektronike, mwumve ifaranga karita cyangwa jeto. Ndangamuntu ntabwo ari indangamuntu tuzi, ahubwo nuko ririmo ibara ibiranga umuntu byose. Ni jeton ya elektronike cyangwa ATM card igendanwa. Ibyaduka ubu mubirebana amakenga, ibyaduka ubu mubirebane amakenga. Ni ifaranga rizakora mu bihugu byose ku isi byose, urifite wese akarikoresha aho ageze hose, kuko isi igiye gukoresha nk'igihugu kimwe. Iyo gahunda iratangirana na 2010. Ubyandika mbibutse ko yabyanditse mu 2000 byuzuye. Kugeza ubwo izakwirakwira ku isi yose, hazakoreshwa ATM card zirimo wa mubare 6333. Zizahatirwa abantu bose ku isi yose gukoreshwa. Ifaranga rya elektronike ni ifaranga rigezweho. Baryita ifaranga rya kijyambere, ariko ni ryo faranga rya nyuma ku isi. Ifaranga ry'iherezo ry'amafaranga yose ku isi. Ni ifaranga risoza ubuhanuzi ku mafaranga yose ku isi. Mbibutse ko twahereye ku buryo abantu bajyaga bakoresha uburyo bwo kugura no kugurisha, kugeza ubwo baje gukoresha amafaranga cash. Ubu noneho tugeze kuri development yo gukoresha amafaranga ya nyuma, cyangwa se uburyo bushya gukoresha amafaranga bwa nyuma, aribwo twise ifaranga elektronike. Iherezo ry'abatunzi n'abanyabugugu rirageze. Iherezo ry'ibisambo rirageze n'abanyereza imari bose. Nta muntu uzongera kwiba no kunyereza umutungo wa leta. Nta muntu uzongera kunyereza imisoro n'amahoro. Nta muntu uzongera gufashwa adafite ikarita faranga rya elektronike, jeton elektronike, monnaie elektronike. Nta gihugu kizongera kuba ikigenga cy'abanyereza mari n'ibisambo rusahuzi basahura imitungo y'ibihugu byabo n'iy'abandi. Ifaranga rya elektronike ni jeton elektronike cyangwa za ATM card zinyuranye zizakorana n'amabanki yose. Abantu bose bazagira konti mu mabanki. Ifaranga rya elektronike ni ifaranga karita ndangamuntu, kuko rizakoreshwa nk'ifaranga kandi gakoreshwa nk'indangamuntu mu gihugu cye no ku isi yose, haba mu mabanki no mu butegetsi bwa leta no mu bihugu no mu bigo byigenga, ndetse no mu ngendo nka monnaie elektronike mpuzamabanki mpuzamahanga rigezweho. Hazabanza gukundisha abantu za ATM card. Amasosiyete y'itumanaho yose arihutira kugera ku kugura no kugurisha udatanze amafaranga cash. Bazabifashwamo n'amabanki yose. Ifaranga rya elektronike ni ifaranga leta z'isi zose zirangamiye cyane, kandi zose zizarihuriraho mu bucuruzi. Rizayobora gahunda zo kugura no kugurisha mu bihugu byose byo ku isi. Leta zizatunga amafaranga menshi. Rizayobora gahunda y'ubucuruzi, ubukungu n'imari mu bihugu byose byo ku isi, nta kongera kugendana amafaranga cash. Rizayobora na transactions z'amabanki yose mu bihugu byose byo ku isi. Azanga kurikoresha azakurwaho. Rizayobora iby'imibereho y'abaturage b'isi bose, abakire, abakene, impunzi n'amakirahamwe mpuzamahanga yose, abashomeri, abakozi bamenyekane n'abanyamyuga n'abanyabukorikori, nabo bose bazagengwa naryo bamenyekane. Rizatuma
leta z'isi zinjiza amafaranga menshi yanyerezwaga n'ibisambo, maze abakene n'abashomeri babyo bajye bafashwa nta ngorane. Nta uzongera gutunga amafaranga atazwi. Rizahesha uburenganzira bwo gusubizwa imitungo yafatiriwe mu bihugu kubera impamvu za politiki. Nta gisambo kizabaho, rizakemura ibibazo byose by'ubujura bituruka ku ifaranga. Ifaranga rya elektronike rishimangiye muri euro kuko niyo yaribyaye, kandi kode mpuzamahanga yaryo ni umubare mwese muzi muri Bibiliya, kandi za itemu zose zishamitse kuri ryo niryo faranga mpuzamahanga rya nyuma ku isi. Musome ibyahishuwe ibice 13 byose. Ifaranga rya elektronike ni ifaranga ridateshwa agaciro, rizakorera ku isi yose. Iryo faranga rya kijyambere ryamaze gutangazwa, kandi ibihugu byose biriteze amakiriro. Niryo bitezeho gukemuza ibibazo by'ubukungu bwabyo byazambye. Igerageza ry'ifaranga rya elektronike rimaze igihe rikorwa mu bihugu bimwe byo ku isi nka Canada, Ubwongereza, Ubufaransa n'ibindi, kandi leta zarikoresheje zemeza ko iryo faranga rizabasha gukemura ikibazo cy'ubukungu bwifashe nabi muri iki gihe. Rizakuraho akajagari mu bucuruzi n'ubusahuzi mu gucunga ubukungu bw'igihugu. Kubera iyo mpamvu leta z'isi zose ziraryishimiye cyane. Rizihe igihe kandi rizanye amajyambere yoroshya ibibazo, ryihutisha akazi, kandi ritanga umutekano w'abanyemari hamwe n'imitungo yabo. Rizabakemurira ibibazo byinshi ariko rihetse akaga ko kuba turikoresheje. Ikoranabuhanga ririhuta kugera ku ntego yo kugura no kugurisha udatanze amafaranga cash. Abanyafurika bo bavuga ko bamaze igihe kirekire baritegereje kugira ngo ribafashe gukemura ibibazo by'ubukungu bw'ibihugu byabo byabaye insobe, kandi iryo faranga ntiriteshwa agaciro nk'andi mafaranga y'isi. Ni ifaranga rifitiwe icyizere ku isi yose, ifaranga ritanga umutekano, ifaranga ridateshwa agaciro. Ifaranga rya elektronike rizakemura ibibazo byinshi harimo ibi bikurikira. Hari ikibazo cy'abacuruzi bibaga imisoro n'amahoro ya za gasutamo duane, bakoresha guhisha imitungo yabo n'agaciro k'ibicuruzwa byabo. Umutungo wabo nyakuri ntumenyekane ngo batange imisoro itubutse. Inyerezamari ntirizongera kubaho ukundi. Nta buryo buzashoboka kubona uko wiba leta. Icyo ni icya mbere. Ikindi faranga rizafasha ni iki? Hari ikibazo cy'ibisambo byibaga imari za leta bikorera mu isanduku y'igihugu nk'ukora mu mufuka we, bakikungazaho uburyo butazwi mu gihe leta ihanganye n'ibibazo by'ubukungu by'ingutu, bakajya kuyahisha mu Busuwisi, ikigega cy'ibisambo rusahuzi n'abanyemari bose. Ariko ibyasahuwe byose bizasubizwa bene byo cyangwa ibihugu byasahuwemo, ibishwe byose bizamenyekana, ibisambo bimenyekane, bifatwe bihanwe, abagizi ba nabi bazafatwa, agahenge kazaza ku isi. Ikindi izafasha, hari ikibazo cya forode ikorwa n'ibisambo mu bihugu byose byo ku isi cyabaye mu zutarandurwa, leta z'ibihugu byabo zigahomba mu gihe umutungo wabo wiyongera buri munsi, kubera ko nta buryo bwariho kugeza ubu bwo gukontorora no kugenzura bihagije ubucuruzi ku isi. Nta kongera gutunga amafaranga atazwi na leta, birarangiye abakize n'abakene bazamenyekana. Ikindi izafasha, hari ikibazo cy'ubukene bwugarije isi yose. Ikibazo cy'inzara cyabaye akarande ku isi yose, ubu ikaba ihitana abatuye isi batagira ingano. Abakene bose bazafashwa. Ikindi izakemura, hari ikibazo cy'umutekano w'abagenzi mu kirere, ku butaka no mu mazi, ndetse hari n'ikibazo cy'umutekano w'ibihugu bihangayikishijwe mu isi muri iki gihe. Byose bishakirwa umuti muri iryo faranga rya elektronike, utabyubahirije abihanirwe. Hazashyirwaho uburyo buhanitse bwo kugenzura abagenzi bose ku isi. Abagizi ba nabi bose bazamenyekana, ibyebe bizacogozwa, haboneke agahenge mu kirere no mu nyanja no ku butaka, byose bishakirwa igisubizo kuri iryo faranga. Umubare muzi mu byahishuwe umaze igihe utangiye, umaze kumenyerwa ku isi, ikitonderwa. Ishyirwaho bw'iki kimenyetso mu bucuruzi
ritangiriye kuri za abakotsi. Turi mu gihe kigeragezwa kumenyereza no gukundisha ibyiza by'ikoranabuhanga risoza ubuhanuzi bwa nyuma ku bikorwa bishyitse abantu ku ishyirwaho ry'ikimenyetso kinyamaswa. Nibyo koko ibikenerwa byinshi n'abantu benshi birimo kwinjizwamo uriya mubare, ndetse n'indangamuntu zizahindurwa zikorwemo, kuko niyo kode mpuzamahanga ihuza za transaction zose zo ku isi. Ariko muri iki gihe kibanziriza ifatwa ry'ibyemezo bya nyuma bikaze, ntabwo ibyo bikenerwa, ndetse na za serivisi nkenerwa nubwo byinshi birimo gushyirwaho iyo kode mpuzamahanga byari byatera kaga ababikenera muri ubu buzima. Ariko bisinziriza amakenga yacu tukanyura ahanyerera gukinira mu kibuga cya Satani. Dore ikihutirwa gukorwa: kwanga gukoresha telefone ngendanwa, kwanga gufata ibiranga muntu byose, kwanga kujya mu bwishingizi majyane bw'ubuzima, kwanga gukorana n'amabanki yose. Ibyo ni ukujijwa no kudasobanukirwa neza icyo ugomba gukora muri iki gihe kibanziriza ibi byose. Ntabwo ibi byose kubyanga bifite aho bihuriye no kurushaho kubana n'Imana neza. Ntabwo kwanga gukoresha telefone igendanwa ari igisubizo, nta nubwo kwanga gufata ibiranga umuntu byose ari igisubizo. Oya, ntabwo kwanga kujya mu bwishingizi magirirane bw'ubuzima nacyo ari cyo gisubizo. Hoya, uko ni ukwibeshya. Nta nubwo kwanga gukorana n'amabanki byaba ari cyo gisubizo. Oya, ibi byose bizaza abantu babikeneye, kandi kuko turabikeneye. Ariko ntabwo ikibazo kiri ubu mu bikoreshe, nta kibazo, kuko turi mu gihe cy'iterambere. Ariko kandi mwibuke ko turacyari mu gihe kigeragezwa. Gukundisha no kumenyereza abantu gukoresha ibyo byose muri ubwo buryo bushya bw'ikoranabuhanga rigezweho, muri ibyo byangombwa byankenerwa mu mibereho yacu ya buri munsi kuri buri wese, nubwo ibyo byankenerwa twavuze byose igihe kizagerwa bishyirwemo wa mubare mpuzamahanga cyangwa se kode mpuzamahanga, ntabwo biratera kaga kahanuriwe ababifite cyangwa bemera kubyakira, kuko ntibiragirwa itegeko ry'agahato kuri buri wese. Icyakora ni ukwimenyereza wa mubare wa kode mpuzamahanga, kandi ibyo ni ukwimenyereza nabi, kuko ubyimenyeye atazamenya kaga kabyo, bitume dutinyuka gukinira ahantu hanyerera. Kandi ubw'igihe cyagenewe igeragezwa kumenyereza no gukundisha ibyo byangombwa nkenerwa kizaba kirangiye, nibwo noneho igihe cy'akaga kahanuwe kizaba gisohoye. Uzahitamo kubyakira no kubikoresha azaba yitandukanyije n'umuremyi burundu. Uwo ni uzakirwaho cya kimenyetso cyangwa kode mpuzamahanga. Nubwo ubu tubikoresha tubikenera mu buzima bwacu bwa buri munsi, icyo gihe nikigera ntabwo umuntu azaba cyemerewe kubikoresha ukundi, kuko tuzaba tugeze mu mahina y'isi ya nyuma, aho buri muntu wese azagomba kwifatira icyemezo cy'azazaho ubugingo bwe ku giti cye. Ibyo ntawe uzabyigisha undi. Aho twerekeza imbere ni habi cyane. Aho niho inyamaswa yahanuwe mu byaje 13 izaba itegeye abantu bose, kuko kwanga gukoresha ibyo byangombwa nkenerwa bizaba bihwanye no kwisinyira urwo gupfa kwanga gukoresha ibyo byangombwa nkenerwa mu buzima bwa buri munsi, ngo ni ukwanga kwitandukanya n'umuremyi wawe. Bizaba ari ukwiyanga kudasanzwe, kuko abazanga kubyakira bose bazafatirwa ibyemezo bikaze bishobora no kubageza ku rupfu. Aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu Kristo. Usome ibyahishuye ibice 14. Icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso igihe cyagenewe igeragezwa imenyereza no gukundisha ibyo byangombwa nkenerwa bitegewemo abantu kigiye kurangira vuba aha
mugenda n'amakenga menshi kugira ngo icyo gihe nikigera muzashobore kwiyufura ngo mudafatirwa mu mitego ya Satani. Mwirinde kubyirunduriramo bitabatwara umutima, mubigenderemo mubikoreshe muza aho byerekeza, kandi mugire umwete wo gusenga kugira ngo mutagwa mu moshya n'ubushukanyi bwa Satani. Icyakora hari abamaze kwinjira mu mutwe wa Satani Illuminati, bari mu nzego z'abafrimason. Abo bose ni abakozi ba Sekibi. Nibyo koko kode mpuzamahanga irakoreshwa ku isi yose, kandi ikoranabuhanga n'ibyangombwa byose bitangwa muri icyo gihe. Ibyo ni ukuri kuzuye, ariko ubu batabikoresha ni ukwigerezaho, kuko nta tegeko rihatira abantu bose kubikoresha. Umunsi muzumva iryo tegeko rihatira abantu bose gukoresha ubwo buryo bushya rizaba ritanzwe, nibwo kubihitamo bizaba bibaye kwitandukanya n'umuremyi wawe burundu. Kuko ni Satani uzaba abyihanzemo, ahatira abantu bose kumuyoboka ngo babere umwami wabo. Abamukurikiye, abamurikiwe na Satani barabizi, ubwo ni Illuminati. Icyo gihe abana b'Imana bagomba gusiga byose bagakurikira umuremyi wabo Yesu Kristo. Yohana igice cya mbere umurongo wa 14 kugeza ku 12 harabivuga neza. Icyo gihe amahitamo ya nyuma nibwo azaba ageze, uruhande uzahitamo ni rwo uzaherezwamo burundu. Ngo abwirwa benshi akumva beneyo, isigeze ku iherezo ry'ibihe, ariko ishoje nabi cyane. Kode mpuzamahanga abantu bamaze kuyimenyera muri Amerika no mu bihugu by'i Burayi umaze igihe ukoreshwa cyane, umaze kumenyerwa uwo mubare, ariko nturakagirwa itegeko kuri bose. Ibyo bizagenda bigerwaho intambwe ku ntambwe gahoro gahoro, bihereye ku wa 2021 kuri 12 2012 itariki ifatizo y'isi nshya muri Amerika n'ahandi hose. Hashize imyaka myinshi bakoresha uriya mubare, ntawe babihatira, ariko birakorwa. Ujya imbere y'imashini yabigenewe ukerekana ATM card yawe, imashini igasa n'igufotora n'igifotora ibyanditswemo, igacengezwamo Leon Raza muri code, umutungo wawe ukagaragara kuri screen ya computer, ukagenda ukishyura ibyo ushaka byose kuri case igisomwa muri cya kiganza no mu ruhanga, imashini yabigenewe igasoma iyo nyandiko ya electronic irimo ibiranga umubare wawe. Byarangira bakaguha ibintu byawe uguze nta mafaranga cash utanze, ukigendera. Ubirebye usanga ari byiza cyane, ariko iyo na Satani atabyivangamo nawe, ubu ntabwo biraba itegeko kuri bose. Akaga ntikaragaragara, ahubwo ni iterambere rishimwa. Ubu ryatangiye rirakoreshwa cyane ku isi, ariko ntabwo ragirwa itegeko kuri buri wese. Rigenga ibyo kugura no kugurisha ku isi hose. Ubu ryatangiye rirakoreshwa ku isi cyane, ariko ntabwo riragirwa itegeko kuri buri wese. Rigenga ibyo kugura no kugurisha ku isi hose. Rizatera kaga umunsi rizaba rimaze kugirwa itegeko ku isi yose. Abarikoresha ubu ntabwo barashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, ariko barimo kwimenyereza nabi. Umunsi bizagirwa itegeko kuri buri bose, nibwo Satani azitamururira muri ryo. Icyo gihe nikigera bazafatwa mu mutego wa Satani. Ubundi bwari uburyo bwiza butanga umutekano. Ikibi ni uko Satani yabwivanzemo kugira ngo afatiremo abantu benshi. Ku byerekeye ifaranga rya elektroniki, habanje kubaho igenzura n'igeragezwa mu bihugu byose, nyuma nibwo rizakora ku isi yose. Ibarura no guhabwa nimero sibyo biteye akaga. Akaga kari ku ifaranga rya elektroniki, ubwo rizagira kugirwa ku itegeko ku kugura no kugurisha kuri buri wese. Ubu igeragezwa rirakorwa mu bihugu bikorana na Union Européenne. Ubu ibyo bisabwa ubu ni itangiriro ryabyo. Ifaranga rya elektroniki ryatangiye kugeragezwa mu bihugu bimwe na bimwe byo ku isi yose guhera ku itariki 31 z'ukwa 12 1998 saa sita z'ijoro. Ubwo ni
mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda, rizatuma amafaranga noti n'amafaranga biceri yose agenda ateshwa agaciro mu mahanga yose y'isi. Abantu bazaho bazagomba kwizika, abantu bazagomba kwizika kuri iryo faranga rimwe ryo ku isi yose, kandi abatuye mu mujyi minini bazahangayika cyane. Ubwo rizaba rigengwa n'itegeko rya Illuminati guhera kuwa 21/12/2012. Nirihatirwa abantu, abakristo bazahunga imijyi bajye mu giturage, aho bazatungwa n'ibyo bihingira. Ubuzima bwo kuzerera mu misozi idatuwe nibwo buzaba bushoboka bwonyine, kuko kugura no kugurisha bizakorwa n'abemeye kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Ubu buhanuzi buzatera isi yose akaga gakomeye cyane. Dore Uwiteka ahindura isi umwirare, arayiyaza, arayubika, atatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda bizaba no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no ku shebuja, ibizaba mu muja izaba no kuri nyirabuja, ibizaba mu muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba no kuguriza bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kumwishyura. Isi izanyagwa ihinduke umwirare rwose, kuko Uwiteka ari we uvuze iryo jambo. Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bacumuye amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayirimo bagatsindwa n'urubanza, nicyo gitumye abaturage b'isi batwikwa hagasigara bake. Mwumve noneho ifaranga rya elektroniki n'umugambi rifite. Igihe cyateganyijwe kuritangirizaho ko ryemewe noneho gukoreshwa, nubwo ryari risanzwe rikoreshwa guhera mu 1999 kiregereje mu bihugu bimwe na bimwe. Dore uko biteganijwe gutangira muri gahunda y'isi. Bimwe byatangiye gukoreshwa. Iri faranga rimaze iminsi myinshi rigeragezwa ku isi yose. Abanyemari babonye ubwiza bwaryo, rifite byinshi rirusha amafaranga asanzwe. Hariho n'umutekano w'abanyemari mu ngendo z'ubucuruzi, ariko icyiza cyose kigira uruhande rwiza n'urubi. Satani arugarukiraho kugira ngo yigarurire isi. Dore uko gahunda iteganyijwe: gushyira ku bicuruzwa byose ibimenyetso bya elektroniki biri mu biranga mubare twavuze mu byahishuwe, byanditswe mu buryo bufite code bar, bisomwa na za appareil de chiffrage électronique. Igicuruzwa cyose kizaba gifite ibimenyetso muri code bar, ikimenyetso cy'ubuziranenge kizaba itegeko mu nganda, kizaba itegeko mu nganda. Nuvuga ngo sinzi niba mubyo mubona kuri buri gicuruzwa hariho agakode, code ku buryo iyo umuntu ashaka anagasikana nakanga kabarimo baravuga. Kumenya information icya kabiri mu mugambi ifaranga rimwe rifite n'ukumenya information zikenewe no kugurisha, n'ukumenya information zikeneye kugurisha no kumuha nimero ye imuranga imwinjiza mu cyiciro cy'ubucuruzi arimo ku isi yose. Nta wuzemererwa gucuruza atujuje ibisabwa byose. Guhuriza hamwe abaguzi consommateur mu byiciro byabo bizwi, bagahabwa ibibaranga nabyo bijyana n'amategeko mpuzamahanga bashyizeho azayobora isi yose. Icya gatatu mu mugambi ifite n'ukumenya information zikenewe n'ukumenya icya gatatu ni ukubuza umuntu wese utari muri iyo sisiteme ikindi kintu cyose yashaka gukora gisa n'ubucuruzi icyo ari cyo cyose, keretse yemeye ibyo iryo shyirahamwe ryategetse byose. Icya kane kiravuga ngo ni ukushyiraho ifaranga rya elektroniki rizasimbura burundu ayandi mafaranga yose tuzi y'ibihugu yose ku isi, rizatangarizwa isi yose ariko ritaraba itegeko rusange. Icya gatanu ni ugushyira imbere ibibazo by'umutekano w'abagenzi no kwerekana agaciro kawo mu ngendo z'ubucuruzi no kurinda amafaranga y'abagenzi ibisambo, abagizi ba nabi n'ibyihebe. Icya gatandatu ni ugukwirakwiza za carte de crédit mu bantu bose no kuyakundisha abantu barata ubwiza bwo kuyakoresha agasimbura uburyo buzwi bwari busanzwe bukoreshwa bwo gutanga amafaranga cash mu kugura no kugurisha, kugurira
kuri carte ukishyurira kuri carte bimaze igihe bikoreshwa ku isi yose. Icyakarindwi iravuga ngo ni ukugenzura intekerezo z'umuntu hakoreshejwe ibyuma byabigenewe micropuce electronique bya electronique. Gutegura ibyo byuma byatangiye muri 2005 n'igeragezwa ryabyo byararangiye bizakoreshwa ku gato kwa muganga. Cyamunani, gushyiraho abasirikare n'abapolisi bigenga bafite inshingano zo gutabara aho rukomeye umutekano w'abantu babo ugeraniwe aho ntibagengwe n'ibihugu, ahubwo ibihugu bikazajya byikuraho ingabo n'abapolisi babyo kugeza ubwo bazavaho burundu bagasimbuzwa abigenga. Icyakenda ni uguca intege imbaraga n'ubushobozi bw'ibihugu n'umuntu bongera ibidashimisha binyuranye bakadindira kugira ngo aganzwe ace bugufi yitonde yemere kubahiriza amabwiriza yose ahawe. Nta muntu uzigomeka kuri leta ngo abeho. Code conventionnelle internationale yemejwe kuyobora iyo system electronique yose. Urufunguzo rwa system ni code mpuzamahanga. Abazakira iryo faranga bose muri icyo gihe bazasabwa kwemera gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa kugira ngo bemererwe kugura no kugurisha. Ibyo bizatangirira kuri ba importateur, exportateur, industriel. Abantu bose bazemera kuyoborwa n'amabwiriza mashya ajyana n'iryo faranga rishya rya elektroniki bagomba kwemera kuramya Satani. Benshi bahamya ko rigiye gukemura ibibazo byose by'ubukungu isi ifite muri iki gihe, ariko hari abo bizakomera bimaze kugirwa itegeko ku isi yose. Buri wese azagomba kwizirika ku ifaranga rya elektroniki rigiye gukoreshwa ku isi yose. Nta faranga, nta buzima ku batuye mu mijyi yose. Iryo faranga rizanyonga andi mafaranga yose riyagenzure. Muri iki gihe ubuzima n'imibereho by'abantu biziritse ku ifaranga. Ifaranga rishakwa impande zose. Umuntu wese muri iki gihe usanga arira ngo amafaranga yarabuze, yaburiye hese, yagiye hese. Nuko ibisaba amafaranga byabaye byinshi, ese ubundi yavaga he atarabura? Abantu babyuka bagashaka amafaranga, bakirirwa bashaka amafaranga, bakarara bashaka amafaranga, ariko ntibagire ubwo bemera ko bayabonye. Kubera ikira, ni ukubera ubusambo, umururumba, ukwikunda no gukunda iby'isi byiganje cyane mu mitima y'abantu bose muri iki gihe. Nta kunyurwa kuri mu muntu wa none. Ifaranga riteye inkeke cyane muri iki gihe. Abayabonye ntibemera ko bayafite, bose barayahakana. None kuki batayemera? Nuko amafaranga atera kaga abayatunze. Amafaranga atera umutekano muke abayatunze. Icyo ni iki ifaranga rya elektroniki rimariye abanyemari? Kubizeza umutekano wabo n'uw'imari yabo kandi akoresheje jeton elektroniki, ATM card. Ifaranga rya elektroniki, ibyo birashoboka rwose. Ibisambo bizavaho kuko bitazamenya umubare w'ibanga wa nyirayo. Ariko nubwo amafaranga atera umutekano muke, ntabura kunezeza abayafite. Impamvu nuko ariyo dufasha gukemura ibibazo byose. Abatayafite bizabakomerera cyane. Ibyo bizarushaho gukomera igihe abantu bazaba bakoresha ifaranga rya elektronike. Ugura n'ugurisha bazajya bajya imbere y'utumashini bise appareil de chiffreur électronique cyangwa se enregistreuse electronique. Buri wese yinjizemo jeton ATM card ye mu kanya nk'ako guhumbya amafaranga be avuye kuri konti y'uguze agiye kuri konti y'ugurishije. Nubwo amabanki yaba atandukanye mu bihugu bya kure, imashini ihuza isi yose ni imwe kandi itumanaho riranyarutse nk'umurabyo. Ryarateguwe, ntawe uzongera kugendana amafaranga cash. Ubu keretse ayo makadi gusa, ikoranabuhanga ririhutisha cyane isozo ry'ubuhanuzi bwayo ku isi. Ibyo bizakorwa hatagombye kubaho kujya mu mabanki no kuzuza impapuro zabugenewe. Ibyo bizajya bikorwa hose mu masoko, mu maguriro no mu mangazini yose. Hazashyirwaho utumashini tungana na za telefoni zigendanwa tuzajya dukorerwa ibyo kugura no kugurisha muri rusange. Ku bazaba badafite za telefoni zabo bose binjijezemo code ibagenga, abatadufite bazabasha kudukoresha ku bantu badutunze. Ushaka wese azakigurira nk'uko bimeze
ubu kuri za publifone cyangwa telefone zigendanwa, umuvuduko uriho mu itumanaho n'uwihutira kurangiza ubuhanuzi buheruka amateka y'isi. Ubwenge buzagwira Danieli, ibice 12:4. Telefone zizakorerwamo transaction zose z'ubucuruzi ndetse n'iz'amabanki yose. Telefone zizaba hagenzurirwa iby'imibereho y'umuntu. Mwibuke ko uyu muntu yabyanditse muri mu 1999. Kandi icyo gihe twa tumashini tujya dukoresha wagiye kugura, murabizi ko abacuruzi bose bafite twa tumashini dukoreshwa uyu munsi wa none, nitwo twavugaga nga mu buhanuzi, none byamaze gusohora. Aha, baravuze ngo iri faranga rizaba umuzi w'ibibi byose. Ibyo birumvikana, ifaranga ni ry'abantu bose bateze imibereho, ariko hazabanza kubaho iriduka ry'ubukungu rw'ibihugu byose riturutse ku bucakura bw'aba Illuminati. Ikibazo cy'ubukungu kizatuma inganda nyinshi zifunga imiryango, habeho ubukene bucengiye mu bihugu byose, hazabaho kwikunda no kwikanyiza ku buryo buhanitse, hazaba ubukene bucengiye cyane mu bihugu byose, ibihugu byinshi bizacura umuboro gukomeye, abantu bazabaho ubuzima buruhije cyane, kandi ubuhanya buzaba mu miryango yose. Ubukungu bw'igihugu bizitura hasi, abatuye mu mijyi bazahangayika bikomeye, ubukene buzagera mu nzego zose, kandi ibisaba amafaranga biziyongera kuri buri wese. Imbehe z'abantu benshi zizameneka kubera ikoranabuhanga. Abakozi benshi bazasezererwa ku mirimo bakoraga, kuko ubukene buzaba bwugarije ibihugu byinshi ku isi. Bizaba ngombwa guhakwa ku bihugu bikize. Niyo mpamvu ibihugu byose bizemera ifaranga rya elektronike kugira ngo bihabwe ubufasha bwo kuzamura ubukungu bwabyo. Ntabwo leta z'ibihugu zizihanganira abantu bazanga gukoresha iryo faranga no kwemera kuyoborwa n'amabwiriza yaryo igihe rizaba rimaze kwemezwa nk'itegeko ku isi yose. Ibyihebe nibyo bizahara amagara yabyo, bizafatwa nk'abagizi ba nabi, abanzi b'ibihugu. Ibyago n'intambara bizakomeza kubaho kugeza ku mperuka y'isi, kuko isi yatangiye kuramukwa kwayo, isigeze ku iherezo ryayo. Icyo gihe hazaba ibihe birushya. Imibereho yose iziritse ku ifaranga, iri korose rya nyuma rigendera ku ikoranabuhanga, rizananiza benshi batakare mu mwijima. Intwarane nibwo zizagaragara. Reka twumve noneho uburenganzira bw'amadini buzasuzumwa buhabwe umupaka ntarengwa. Amasaha y'akazi niyongerwa ntazakemura ikibazo cy'ubukungu bwifashe nabi mu bihugu byinshi ku isi. Iminsi y'ikiruhuko ibiri yo ku mpera z'icyumweru izatungwa agatoki nka nyirabayazane w'ubukene bwugarije isi, maze hazakurwamo umunsi umwe, hasigara undi munsi kubera ikibazo cy'ubukungu. Abantu bazaba bavuga yuko abantu bagomba gukora bataruhuka. Iminsi yo gusengaho amadini yihaye izasuzumwa bashingiye ku cyifuzo cy'umuyobozi w'i Roma. Ibihugu byose bizashyigikira ko umunsi umwe mu cyumweru ari ukwiriye gusengwa. Oho, bose basenge kuri uwo munsi, hanyuma indi minsi yose abantu bajye mu mirimo kugira ngo bazamure ubukungu bw'ibihugu. Umunsi abantu bose bazahuriraho ni umunsi wo ku cyumweru n'ubundi abantu basanzwe basengwaho. Wa munsi wo kuwa gatanu idini rimwe risengeraho uzakurwaho, umunsi wo ku gatandatu ukurweho, abasenga ku wa mbere bazakurwaho uwo munsi, abasenga ku wa kabiri nabo bakurweho, abasenga ku wa gatatu bakurweho, ku wa kane no ku wa gatanu bikurweho, hasigara umunsi umwe wonyine wo gusenga. Bizatangirira hamwe na hamwe ku isi hose, bigende bikwira kugeza ubwo bizagera ku isi hose. Gusenga mu bihugu ho byose bazasenga umunsi umwe gusa. Ibihugu bizajya byemera gukoresha iryo faranga bizajya bihita bifashwa. Abanyamadini bazabyanga bazateshwa agaciro. Hazabaho gusubira inyuma guteye ubwoba mu byerekeye iyobokamana. Abanyamadini benshi batagendana na leta bazateshwa agaciro. Nta biterane by'ibibwirizabutumwa bitemewe na leta bizongera kubaho.
insengero nyinshi zizafungwa zihinduka amazu ye yo kororeramo cyangwa inzu z'imikino zinjiza amafaranga. Umurimo w'ibwiriza butumwa uzaba urangiye. Nta kidini rizongera gukorera leta itakivanzemo. Intumwa za leta zizajya zihagarara ku ruhimbi zitanga amatangazo. Igicengeze amatwara ya leta mu rusengero ku munsi wo gusenga ihabwemo ijambo, kandi amadini azajya atanga imisoro ya leta kuko yinjiza amafaranga menshi atazwi na leta. Imisoro ya leta izagera mu madini yose, abirenzeho afungwe burundu. Ngira ngo tukira aha ngaha bene data mudukurikiye, murabizi neza ko ibyo bintu byatangiye gutangazwa na bimwe mu bihugu yuko amadini agiye kujya asora. Ngira ngo ibi byo murabizi, ariko ubuhanuzi bwahanuye mu gihe cyo 1999. Nta bwisanzure amadini azaba gifite nk'uko byari bimeze mbere. Amadini menshi azemera kugera ikirenge mu cya leta z'ibihugu byabo. Uburenganzira bw'amadini buzasuzumwa maze buhabwa umupaka. Kwanga gukorana na leta kw'idini bizaritera guhagarikwa. Ubuzima buruhije buzatera abantu gutatanira hirya no hino, bituma abakristo banze ifaranga rya elektronike babaho ubuzima buruhije cyane. Ku rugifite uburyo bugiye kwira ntihabe hakibona igihe kiruta kirihuta cyane. Nta hantu na hamwe umuntu azabasha guhungira ingaruka zo kwanga gukoresha iryo faranga rya elektronike. Hazabaho umubabaro ku bazanga gukoresha iryo faranga, ariko ntabwo ibyo bizashoborwa na benshi. Abanyemari benshi ntibazemera guhara ubutunzi bwabo, ntibazamenya uburiganya burimo, kuko benshi bazabibonamo iterambere nta bisambo. Umutekano wa bose uzaba uriho, kandi ingendo z'ubucuruzi zibatunganiye. Ifaranga rya elektroniki ryari kuba ryiza iyo Satani atarigenderaho ngo arifatireho abantu bose. Reka noneho tuvuge ku kantu kavuga ngo icyo ukora gikore vuba butarakwiriraho. Imirimo yo gutarura intama zazimiye zizimiriye mu by'isi iracyakorwa, ariko igihe giye kurangira ubutumwa bwiza bugezwe kuri bose igihe ni kigufi. Uwo murimo ukaba ugeze ku iherezo ryawo. Murabe maso, ahasigaye umwanya muto ukiri muri mwe. Nimugende mugifite umucyo butarabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mu mwijima atamenya yajya. Yohani bice 12:35 niko havuga. Mugihe umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, amarembo agiye gufungwa, tugomba gutekereza ahazaza h'ubugingo bwacu. Nta gakondo dufite muri iyi si ya none. Ibyo dukora byose byakagombye kwerekana ko turi abagenzi kuri iyi si. Mbese umenye ko inzu wubaka none ejo bundi bazayikwaka? Aho wakwirirwa uyubaka? Ndibwira ko ayo kuyubakisha wayakora mitike izakujyana ahandi uhungira. None se kuki tudakora impamba izatugeza iwacu mu ijuru? Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu yabaye mu isi ntiyaba uw'isi. Yaravuze ati munyigireho, muri Matayo 11:29. Ayo mafaranga mubitsa mu mabanki y'isi nimwige kuyabitsa mu mabanki yo mu ijuru. Muyabikuze, muyashore mu murimo w'Imana igihe kigihari. Mukorere Imana, mukore mugifite uburyo, mutabara imfubyi n'abapfakazi, mwubakira abasenyewe na Satani, mwambika abambaye ubusa, musura abarwaye mu bitaro n'ahandi barwariye kwa muganga, mubashyiriye ubufasha, mubahumurize, muca imanza zitabera, murenganura abarengana, mwite ku bakene n'indushyi, mwiyuzuze n'Imana igihe kikiriho. Mukore mugifite uburyo, nta gihe dufite cyo gupfusha ubusa. Amahirwe mufite ntimuzayahorana, ntihazabaho igihe ukundi.
nimubitse muri banki zo mu ijuru. Ikimenyetso cya nyuma twari dutegereje kugira ngo imperuka ihere ihere kwize ni iki? Ni ukubuza abantu kugura no kugurisha, kugura kugurisha no kuvunjisha amafaranga asanzwe bizemerwa abemeye amabwiriza y'ifaranga rya elektroniki. Abantu batabashije kuvunjisha amafaranga yabo batinya amabwiriza bazajugunywa amafaranga, bazajugunya amafaranga yabo mu nzira nk'ikintu cyanduye. Bitewe n'amategeko y'ivunjisha badashaka, ifaranga rya elektroniki ni ryo rizasoza ubwo buhanuzi. None ndabona ryaje, hasigaye iki? Akarengane, ubundi ibyago birindwi by'imperuka bikaza. Murabe maso, someze kera ibice birindwi umurongo wa 19. Yesu Kristo agiye kugaruka, mbese uriteguye? Iri faranga ni kimwe mu bimenyetso bya nyuma. Ntabwo Yesu yaza ibimenyetso byanuye byose bitarangiye. Igura n'igurisha rizagendera kuri porogaramu y'ifaranga rya elektroniki. Hanze habyina umuhanga. Igihe twerekejemo ni igihe gikomeye cyane, aho buri wese azafatira icyemezo ku giti cye kirebana n'ubugingo bwe. Uwimenyereza kubaho n'iby'isi wese ntabwo azabasha kubicika. Kubyikura mu nzara igihe cyo kugeragezwa kigeze. Ntabwo uzareka gukunda amafaranga ari uko ifaranga rya elektroniki ryaje. Icyo umuntu yitoza kuba cyo nicyo azaba cyo. Turi ku iherezo. Niba ubu utabasha kwikura amafaranga make kugira ngo urengere mugenzi wawe uri mu kaga, aho uzabasha guhebera inyamaswa za miliyoni zawe wabikije mu mabanki mu bugugu no kwigomwa gukomeye. Icyo witoza kuba cyo nicyo uzaba cyo. Ntukibeshye ko uzabasha gucika Satani ku munota wa nyuma. Nk'uko utabasha kwikiza ingeso yakokamye, niko utashobora kwikura amafaranga ngo bigushobokere. Amafaranga yambika nyirayo igishura kimususurutsa atabasha kwiyambura igihe cyose akiri muzima. Ifaranga rya elektroniki ni ryo rizagaragaza abantu b'Imana n'aba Satani. Ikigeragezo cy'ubutunzi nicyo gihatse ibindi byose. Uko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'urupfu ryangiza bikabarimbuza. Usomye muri Timoteyo 1:6-9. Ubutumwa bwiza, aha niho tugeze, ubutumwa bwiza ku batuye isi yose. Ubutumwa bwiza buzagurishwa ku isi yose, buzagurishwa ku isi yose. Soma Matayo 24:14. Reka tubyinjiremo neza. Ariko siko bose bazatwakira. Yesu Kristo agiye kugaruka. Ikimenyetso cya nyuma Yesu yatanze muri Matayo 24:14 kivuga ko ubutumwa bwiza buzigishwa mu isi yose, nyuma imperuka igahera ko ikaza. Nicyo turimo ubu. Mu mateka y'isi ntabwo twigeze twumva ubutumwa bunyujijwe ku byogajuru satelite. Kandi muzi ko guhera muri 1989 ibihugu byari ibihakanamana by'abakomuniste byasenyutse kugira ngo bifungurire amarembo ubutumwa buvugwe nta nkomyi. Ndetse na Cuba yari yarakomeje kwinangira, baherutse gutanga uburenganzira bwo gusenga uko bashaka ku isi. Ku bakristo bari barapfukiranwe igihe kirekire. Uwiteka yashenye inkuta zaziteraga ubutumwa bwiza kugira ngo amahanga yose aburirwe. Ibyo twari tuzi ko bidashoboka byarashobotse. None hasigaye iki? Murabe maso, umugambi watumye bubaka iyo mashini ngo ni uwo kurwanya ubukene ku isi yose, kuko abakene bafite kimwe bafite ikimenyetso cy'ishyirahamwe bazajya bafashwa bose. Umuyobozi mukuru ushinzwe imikorere y'iyo mashini amya ko bizashoboka guha buri muturage wese wo ku isi umubare uzwi neza ari wo kode mpuzamahanga. Kugira ngo bishoboke bazabuza abantu bose kugura no kugurisha no gufashwa badafite icyo kimenyetso cyayo. Ushaka kubaho azemera ayo mabwiriza y'agahimano, ubyanze abe yisinyiye kutabaho. Dore uko biteganyijwe kuzakorwa.
hari abantu bazi ko bazakoresha kashi bazajya bashyira mu ruhanga rw'umuntu. Hari abantu bazi ko bazakoresha kashi bazajya bashyira mu ruhanga rw'umuntu cyangwa mu kiganza cy'iburyo. Siko biri, ahubwo kuba bavuga kashi nuko nta kindi cyarushaho kumvikana, kuko iyo uteye kashi ahantu ubushimangiye icyo gikorwa. Kandi muzi ko kashi ari ikimenyetso gihamya ubutegetsi no mu by'umwuka. Rero Imana ifite ikimenyetso cyayo cy'ubutegetsi bwayo. Ezekieli ibice 20 umurongo wa 20. Inyamaswa nayo ifite ikimenyetso cyayo cy'ubutegetsi bwayo. Kandi niryo shyirahamwe ryateguye. Izo mashini zifite ikimenyetso cyaryo, ubutegetsi bwose bugira ikimenyetso cyabwo. None rero, si kashi zizakoreshwa, ahubwo bazakoresha utuntu bise micro piece electronique cyangwa se microchip. Tuzacengezwa mu ruhanga no mu kiganza mu buryo bwa Hayon Lazar. Turimo ibirangamubare mpuzamahanga. Ntibizorohera umuntu kumenya uburiganya burimo, cyane cyane ko umugambi bashyize imbere ari ukurwanya ubukene n'inzara ku isi yose. Ubukene bakajya bafashwa, uwo ni umugambi usa nkaho ari mwiza, iyaba Satani atarawihishemo. Nibwo azakacirira abatuye isi benshi akoresheje ubuhendanyi, ibyadukubu, haba mu iterambere n'ikoranabuhanga byose rigezweho. Satani abaryihisha inyuma kugira ngo rimufashe gusohoza umugambi ye mibisha ye. Ikoranabuhanga rizagaragaza byinshi tutari dusobanukiwe mu buhanuzi inyuma. Satani yishimiye ikoranabuhanga cyane kuko rimufasha kwihutisha vuba imigambi ye no gukenesha benshi mu batuye isi. Abirukanwa mu mirimo yari batunze bakaba benshi, bigatuma badakomeza kubaha Imana, bakemera kugwa mu bishuko n'ibinyoma bye biyongere cyane. Leta zizatanga ingufu zikenewe kugira ngo byubahirizwe. Ubukungu bw'isi buzaba bugendera ku ifaranga rya elektronike rya wa muryango uzagenga impuzamasoko yose ku isi. Niryo izahuza isi yose mu by'ubukungu n'ubucuruzi, marché commun mondial. Niryo izakoreshwa muri za payoma elektronike, uburyo bwo kwishyurana bitagoranye aho uzaba uri hose ku isi. Ifaranga rya elektronike rizaba rishimangiye muri euro yaribyaye. Niryo rizakoreshwa muri gahunda nzahura bukungu isi z'isi yose, kandi uzaryanga wese rizamukoraho. Isi yose izaba iyobowe na Illuminati. Reka turebere hamwe noneho akaga k'ifaranga rya elektroniki. Ifaranga rya elektroniki rimwe ku isi yose rizatera akaga gakomeye abazanga kurikoresha bose. Niryo rizasoza ubuhanuzi buri mu byashyu bice 13 uhere ku murongo 15:18. Hagiye kubaho akaga gakomeye kazaheruka amateka y'isi. Ayo mafaranga dusanzwe tuzi agizwe n'inoti n'ibiceri. Yose agiye kuzavanwaho burundu, nta kongera gukoresha inoti z'amafaranga hamwe n'ibiceri. Amafaranga abantu babitse haba mu ngo zabo cyangwa mu mabanki agiye kuvunjishwamo ifaranga rya elektronike asanzwe ateshwe agaciro. Iryo faranga niryo rizaba ririmo ibiranga wa mubare w'inyamaswa. Niryo faranga rya nyuma riheruka amateka y'amafaranga. Icyo gihe isi yose izaba iyoborwa nk'igihugu kimwe. Nta kongera kugendana amafaranga ku mufuka, nta kongera kwibika amafaranga note cyangwa amafaranga biceri. Nta kitagira iherezo, nta gahora gahanze. Akabanyabugugu bamenyereye gukora kuri amafaranga karashobotse. Mwivunjisha, amabanki aziba abakiriya kuko bazaba batabisobanukiwe. Bazabigenza bate? Ubuhanuzi buhamya ko amafaranga azata agaciro. Igihe kirageze rero bazajugunya ifeza mu nzira, n'izabo yabo izababera nk'ikintu cyanduye. Ifeza yabo n'izabo yabo ntabwo bizashobora kubarokora ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka. Ntabwo bizahaza ubugingo bwabo haba n'amara yabo, kuko byababereye igisitaza cyo kubagusha mu byaha. Soma Ezekieli ibice 7:19. Usome n'iby'abatunzi b'abanyabugugu mu gihe cy'imperuka, Yakobo 1:6. Nabwo urabona ko
Yakobo 5:1 kugeza kuri 6 nabwo urabona ko ubutunzi bwabo buzabora bukagwa ingese. Nusoma Ezekiyeli 20:10 amafaranga n'ibikoresho Imana yahaye abantu ngo bibafashe no mu mirimo wabo abantu barayakiye ariko kandi azabapfira ubusa uzabiryozwa. Igihe cyo guhitamo gukomeye kirageze, igihe cyo gufata impu zombi kirarangiye. Gahunda ya Illuminati ku isi nshya yatangijwe muri 2012. Ubu imishinga yayo myinshi irakora kandi igeze kure. Amahitamo tugeze ku gace kavuga ngo amahitamo akomeye azaba igihe cy'ivungisha rya nyuma, niryo hitamo rizagora benshi cyane. Nkuko mubizi, iyo bahinduye amafaranga habaho ivunjisha. Iyo bahinduye amafaranga abatunzi bayo nibwo bagaragara. Amafaranga abitse mu mabanki azavunjishwa, nayo abantu babitse mu ngo azavunjishwa yose. Ifaranga rya elektroniki niryo rizaba rigezweho muri icyo gihe giheruka amateka y'isi, ariko rikaba rihetse akaga gakomeye cyane ku gihe gutandukanye abantu b'Imana. N'abantu ba Satani, kuko Satani yateguye uburyo bwo gufatiraho abantu bose. Ubundi iryo faranga ryari ryiza yaba Satani ataritegeyemo abantu. Satani azi neza ko ubuzima bw'abantu buziritse ku ifaranga. Aho rero niho ruzingiye ingata, aho niho ategeye abakristo benshi bamaze kugwiza imitungo mu isi kugiza gusiga byose bagakurikira Yesu. Bizababera ikizame gikomeye cyane. Ibyo kuryarya Imana abantu bamaranye igihe kirekire bigiye kuvaho, abantu b'Imana bagaragare n'abantu ba Satani bagaragare. Uzemera kwakira iryo faranga wese azaba yakiye ikimenyetso cy'inyamaswa, kuko azahita ashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza cye cy'iburyo hakoreshejwe bwa buryo bise microchip. Buzacengezwa mu ruhanga cyangwa mu kiganza hakoreshejwe Leon Razer. Bateganije n'ubundi buryo bwagizwe ibanga buzanyuzwa kwa muganga. Ibi bizabaho ubwo itegeko ryo gukoresha iryo faranga rimwe ku isi yose rizaba rimaze gutangazwa ku isi yose. Nta n'umwe uzemererwa iryo faranga tujuje ibyangombwa bijyana nayo gushyiramo ikimenyetso cy'inyamaswa. Kuba yemera gusenga ku munsi umwe bizaba imwe mu ngingo za mbere z'ibanze nk'uko biteganijwe muri programu igomba gusoza ubuhanuzi bwa nyuma. Kugira ngo bakomanyirize abivumburira gukurikiza amabwiriza mashya, bazashyiraho uburyo bushishana bushya buzagenga kugura no kugurisha ku batuye isi bose. Nta uzemezwa kugura no kugurisha adafite ikimenyetso cya ya nyamaswa mu ruhanga cyangwa mu kiganza cye cy'iburyo. Igihe cyo guhitamo gukomeye kirageze, igihe cyo gufata impu zombi kirarangiye. Gahunda ya Illuminati ku isi yose irageze, iri gushyirwa mu bikorwa. Icyo gihe twegereje kizatuma buri wese yifatira icyemezo ku giti cye. Icyo gihe ahazazaho ubugingo bw'umuntu hazaba hageranyijwe ku munzani wo mu ijuru. Abantu basomye ubuhanuzi bazamenya neza ku isi igeze ku iherezo, ku buryo batazatinya guhara ibyabo ndetse no guhara amagara yabo. Igihe bibaye ngombwa bazitegura ubuzima buruhije bazaba biyemeje kunyuramo. Ubuhanuzi bw'umubare kode mpuzamahanga buzigaragariza buri wese maze ahitemo kimwe. Ntawe uzahatira undi gufata icyemezo, kuko ibyo bizaba bireba buri muntu ku giti cye. Aho twerekeza ni habi, nta sano rizaba rikiri hagati y'umugabo n'umugore, umwana n'ababyeyi be. Isano kavukire izaba isigaye ni isano mu by'umwuka. Ibyo byaratangiye, ibiranga sano bizakurwaho mu biranga umuntu, hasigare isano ry'igihugu yonyine, kuko isi izaba nk'igihugu kimwe kandi umuyobozi mukuru wacyo azaba ari umwanzi w'Imana. Kandi icyo gihe isi izaba itegekwa n'abagore henshi ku isi hose. Igihe kirasohoye, umunsi ugeze hafi. Umuguzi ye kwishima n'ugurwaho ye kuganya, kuko umujinya ugeze ku nteko zawo
zose Ezekiel 12:12 abantu bose bazajya bahemberwa mu mabanki yabo kandi ibyo byaratangiye ifaranga rya elektronike ni ifaranga karita ndangamuntu ni jeto faranga ndangamuntu rizaba ririmo umwirondoro wose wa nyirayo ibiranga umubare kode mpuzamahanga igikumwe cya elektronike cyo kizasimbura sinyatire abantu ntibazashobora kuba bakigana abantu ntibashobora guhuza na rimwe uturongo turi ku bikumwe byabo nta ushobora kwiba iryo faranga jeto karita ndangamuntu ngo rigire icyo rimumarira kuko nirimara kuba informatize buri wese buri muntu ku giti cye rizaba ririmo dosiye y'ibyo byose n'ibindi bakenera kongeramo nta waryiba ngo arikoreshe bityo ritanga umudendezo wo kudasahurwa utwawe rizakuraho gukoresha amafaranga cash ntacyo ryamarira waryiba kandi uzabasha guhabwa irindi risimbura ryatakaye kuko azaba afite ibirangantumero ze muri code international bizaba byaracengejwe mu ruhanga no mu kiganza cy'iburyo bitewe n'icyiciro yanditsemo iryo faranga niryo azajya yerekana hose mu mataxi no ku bibuga by'indege ajya mu ngendo mu mahanga mu maposta no muri serivisi zigenga itumanaho no mu bindi bigo by'ubucuruzi by'ubutegetsi iyo ATM card niyo izasimbura indangamuntu mpuzamahanga dusanzwe tuzi muri izo transaction international kandi aho yakwaga indangamuntu hose azajya yakwa iryo faranga rya elektronike kuko ibyo ibimuranga byose bizaba biririmo kandi niyo yarita ibimuranga byose biri muri code yacengejwe mu mubiri we mu buryo bw'ikoranabuhanga azanyura imbere y'icyuma gisomeye murimo cyerekana ibimuranga byose kumuha ifaranga risimbura iryatakaye ntibizagorana mu mabanki nicyo cyangombwa bazajya basaba hose aho umuntu anyura nicyo ngombwa ubutegetsi buzajya bwakabuye umuntu wese mu kugenzura bumvira leta n'abayigomera iyo karita faranga jeto ndangamuntu ya elektronike yiswe ifaranga rya elektronike kuko izaba ifite agaciro karenze k'ifaranga kandi iri mu mwirondoro wose n'ibindi bakenera kumenya byose ku muntu amabanki araryishimiye kuko ryoroshya akazi k'ubuzima kandi rifite icyizere no gucogoza ibisambo no kwirinda abanyemari irindi ryo herezo ry'amafaranga yabayeho ku isi ifaranga rya elektronike rizaba rishobora kwinjiramo informasiyo zose zikeneye ku muntu no ku mutungo we mu byerekeye imibereho ye bwite twarigeranye na fiche elektronike yagutse cyane ushobora kubikwamo dosiye zikenewe ukabasha kuzijyana aho ushaka hose mu buryo bworoshye cyane ifaranga rya elektronike rizakora ku isi yose ari rimwe ni ukuvuga ko uzajya witwaza iryo faranga ryawe aho wajya hose haba mu mahanga cyangwa mu gihugu cyawe kuko rizashyirwaho ikuranga byose n'umutungo wawe wose kandi isi yose izaba yarabaye nk'igihugu kimwe kubera itumanaho rizaba ryarateye intambwe ihanitse ibyo nta wabihakana abona uko ikoranabuhanga ryihutisha itumanaho ibikoresho by'itumanaho bizashyirwa ku biciro bihendutse cyane nka telefone mobile international bikora ubu amajyambere azana ibyiza n'ibyinshi ibi byose ni ibitebutse imperuka y'isi ibi tubibabwira hakiri kare kugira ngo mumenye uko muzabyifatamo igihe kigeze nuko namwe mwitegure telefone zashyirwamo uburyo bwose bwo kubitsa no kubikuza mu mabanki yose utagombye kujyayo kandi ibyo byatangiye gukorwa ku isi biramenyerewe Satani yiyemeje gufatira abantu ku ifaranga rya elektronike ubuzima bw'abantu buziritse ku ifaranga cyane cyane ku batuye mu mujyi n'imidugudu ariko icyo gihe bizaba birushijeho gukomera nta faranga nta buzima kuri bose Satani yadufatiye habi inda izagamburuza benshi kandi imibereho mibi n'ubuhanya buri hubu bizakomeza kwiyongera ku bantu bose ku buryo buteye inkeke hazaba umubabaro utigeze kubaho urenze uwo abantu benshi bafite ubu icyo gihe Satani azaba ahagaze mu irembo abantu bose banyuramo icyo gihe Satani azaba ahagaze mu muryango w'ikigega bose bakuramo ibibatunga utazemera amabwiriza ye nta kizamushobokera ubukene buzaba bugwirije isi yose nta byiringiro by'imibereho bizaba bikiriho ku bagomera bose
Satani ategeye isi mu ikorosi ribi, aho niho kwihangana kwabera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nko kwa Yesu Kristo, tazagendera mu matwara mashya azabiryozwa. Ngahe ngo korero reka duse nk'abasubikira ngaha, buri wese ntekereza ko yiri kugenda rushaho kumva iminsi n'ibihe turi kwinjiramo, ariko kandi nibitegura umugeni wa Kristo kugira ngo turusheho kwitegura kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Imana yamahoro ikomeze kuba umugisha kandi ikomeze kubitaho mu byo mukora byose. Ubutaha tuzakomeza ngaha twa tugereje kugira ngo turusheho kumenya no gusobanukirwa iby'iminsi n'ibihe. Imana ikomeze kubitaho.